Rahım Gese. Imbaraga dukore hamwe tumaze gushyira ubimaze kugerwaho guhera ku mutekano kugera ku bikorwa remezo amashuri amavuriro ibikorwa by'ubukungu ubuhinzi ubworozi amasoko atwegereye nk'ayo mujyi n'ibindi byose byo nibyo twishimira kandi dushaka guheraho kugira ngo dukomeze dutere imbere mpagaze hano mu rwego rwo kubashimira uburyo mwamfashije kwivana mu bwigunge no kwiteza imbere mu bukene nari mfite ndi umugore wari ufite icyerekezo cyo kubasha gushyira umuryango wanjye ahantu hasobanutse uyu munsi tuvugana tumaze kwiyubakira inzu y'agaciro ka miliyoni 12 aha tuhuriye afite amateka hano gatunda hano amateka ku rugamba rwo kubohoza igihugu cyacu aha ubu duhagaze bamwe muri twe twari tunahari tuhahagaze imyaka 22 ishize none rero twishimye kuba twashoboye kuhagaruka ngo twubakire no kuri ayo mateka nyakubahwa perezida wa repubulika ni byinshi mfite nashima ariko kubera amasaha make ubungubu kugeza ubungubu kubera umuriro wazanye ugakwiza mu gihugu hose ubu wagira ngo ninjye watekereje kugira ngo nzamuke nimbigusobanurira urabyumva ubu mfite uruganda ruciriritse rukobora rukasya gahunga imatimba kubera yuko wahazanye umuriro mfite urundi ingarama rwa miliyoni 5.5 no ku murindi wa nasho kandi biturutse ku mpamvu y'umuriro niyo mfite izo miliyoni nafite aho nshira imashini nta muriro ntacyo byakamariye kugeza uyu munsi byarantinyuye ubu mfite umwana wiga mu ishuri ryiza i Beijing mu Bushinwa twebwe kuva kera twari abantu babaswe n'umuco wo korora twari abantu b'aborozi batazi guhinga twororeraga muri cya gishanga cya Muvumba metero ya 8 aho duhinga umuceri ubu mu guhinga muri season ya mbere natanze 75,000 ndahinga ndasarura nkuramo toni imwe n'igice nkuramo miliyoni ibyo bintu byarantangaje nkuramo miliyoni imwe n'igice najyaga ngurisha amavuta najyaga ngurisha amata ariko nari ntarafata miliyoni mu ntoki ngo mbare impapuro z'umutuku n'inyanya ndavuga ni umuceri kuje nyakubahwa perezida wa repubulika mbabwije ukuri mwese nari nzi ko umuceri ukorwa n'ibyuma by'abazungu tukaburya tuwukuye mu maduka ariko nanjye naje kuwuhinga mu rugo iwanjye nkuru y'agapfuka ka kilo 50 hari n'uwo mpa ka kilo 25 nanjye nkamuhahira reka nshimire nyakubahwa perezida wa repubulika igihe ntigikunda imana ikurinde tubane nawe tuyoborane umwaka utaha utuyobore tugufashe tugukurikire twese n'abanyarwanda murakoze cyane ndashaka rero ko tuganira kandi tugendera kuri politiki yubaka ituma abantu bakora bagashobora kwigaburira bakihaza bakibeshaho neza bagakorera amasoko bakajya ku isoko bafite icyo batwarayo cyangwa icyo bashakayo gituma bagira uburyo icyo bashaka ku isoko bakibona kubera ko bafite icyo batwaye ku isoko cyari gikenewe ku isoko aba bana baturirimbiraga mu kanya bakiga bakagira ubuzima bwiza bagakura baba abanyarwanda bishimiye ubuzima bwabo bishimiye icyo bari cyo badategereza abagizi ba neza kugira ngo babeho
ahubwo wenda nabo bakaba bagize ba neza. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ndagira ngo mbashimire amahugurwa mwateguye ahagana mu mwaka wa 2009 ya Women Can Do It. Ndi umwe mu bagore babashije kuyitabira kandi nyavanamo intwaro imfasha kuba ntinyuka kuba mpagaza imbere yari. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, njyewe ayo mahugurwa aza nari umwe mu bagore bacuruza agatebo k'inyanya. Ku itariki ya 20 abo bahinzi 585 tuzaba tugabana 80 million twikuriye mu maboko yacu twishyuye berde miliyoni 590. Ubu ku itariki ya 20 murakoze cyane Nyakubahwa Perezida. Onde vai a irmã?